Igice cya karindwi, amashoka n'ubwirakabiri bw'ingoma nyiginya. Ubu tugeze ku ngoma zamamaye z'Abanyiginya. Izo tumaze kubona zari nko ku gasusuruko izuba rigikwira imisozi, rikizamuka mu kirere cy'ijuru. Ingoma ya Mibambwe wa mbere Mutabazi igiye kwambuka Base, izana ibihugu bimwe by'i Murera, igarure n'Induga yose. Iya Yuhi wa kabiri Gahima wa kabiri ifate hakurya ya Mukungwa no mu nkiga zisuka ku Kivu, maze ububasha bw'ingoma nyiginya bube bumaze gukara nk'izuba rigeze mu mashoka. Bigire bitya rero hime Ndahiro wa kabiri Cyamatare, atsindwe n'amahanga, agwe ku rugamba, ingoma y'ingabe yabo Rwoga ijyanweho umwiri, rya zuba ryari rimaze gukara rizime, habe nk'ubwirakabiri. Ingoma ya Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi wa mbere, itsindwa ry'Induga rya mbere, igarurwa ry'amahugu yo mu Murera, igitero cya kabiri cy'Abanyoro, ahagana mu mwaka w'1411. Twabonye ko Cyilima wa mbere ubwe yasize araze Sekarongoro ingoma. Ariko rero kuragwa ingoma si kimwe no kwimikwa. Kigeli wa mbere niwe wasize yimitse Sekarongoro, yenda irya Mibambwe wa mbere. Iryo yimikwa rya Mibambwe wa mbere mu bisigo navuga ko ari ubutabazi bwe yabihembewe. Mu gisigo gikuru cyo ku ngoma ya Cyilima wa kabiri Rujugira cya wa musizi Mirama ya Rutwa, cyitwa Umunsi inkuba iganza intare, kimuvugaho kiti: uwo ninzi, uwo ni Nziguhakwa, watabaranye uruhanga arahabwa, abamuhaye uruguma abisha urugina. Twabonye kare kandi mu kindi cya Cyilima uwo cyitwa Umunsi yuhiza inka uburanga, aho Kigeli wa mbere Mukobanya amubwira ati: aka gahama zikuremye Nyamahamba, mfite indishyi izi ngoma nzazikuraga. N'ikindi cyitwa Inyundo yacuze abami cyo ku ngoma ya Yuhi wa kane Gahindiro, cyasize Nsabimana na Nyabiguma, kivuga ko Mibambwe wa mbere yagiye kurwana i Musave, kiti: avuyeyo aramwimika, inguma zuhagizwa ingoma. Ntimutangazwe n'igituma dutanga ibyo bisigo ho abagabo bo kwemeza ibyo twumvise mu bitekerezo bisanzwe. Nibyo bitwereka ko ibivugwa ubu byahoze bivugwa. Hariho wenda uwibwira ati: hariya Kigeli wa mbere amubwira ngo izi ngoma nzazikuraga, aho ntiherekana ko atamwimitse ubwo. Ibyo turabizi kuko Kigeli wa kane Rwabugiri yimitse Mibambwe wa kane Rutarindwa ejo bundi, abenshi muri twe bareba. Umwami yimika umwana we akaba umwami koko, ariko akajya avugirwa n'ingoma gusa z'imivugo, iy'ingabe ikagumana na se, ingabe zikazahabwa umuhungu se yatanze. Mibambwe wa mbere amaze kwenda ingoma, yubaka umurwa wa Kigali n'uwa Bweramvura bwa Kabuye mu Bumbogo. Mu bagore be tuzi hari Shetsa w'umwegakazi, nyina wa Hondi na Gatambira, hakaba Gisanirwa nyina wa Gahindiro. Abandi bene Mibambwe tutamenye nyina ni Forongo na Nyabutama. Igihe cya Mibambwe wa mbere mu Bugesera hari umwami witwaga Nsoro wa kabiri Sangano, mu Nduga himye Nkuba kwa kundi kwa mbere. Mibambwe wa mbere yabanaga na Sangano cyane, ndetse umwe yaraterwaga agatabaza undi. Ingabo za Mibambwe wa mbere batoranywe zitwaga Uburunga, tuzajya tuzita Uburunga bwa mbere, kuko hanyuma haje izindi tuzajya twita Uburunga bwa kabiri. Iza Sangano zitwaga Imanga. zikaba intwari zikomeye rwose. Mibambwe wa mbere aragenda yubaka i Gasabo. Igihe yari kuri uwo murwa, bavuga ko ari bwo Runukamishyo rwa Muhiga wa Nyamurorwa yahingutse mu Rwanda. Twabonye mbere ko Mwenda wa Muhiga wundi Rurezi yari yarageze mu Rwanda ku ngoma ya Kigeli wa mbere. Runukamishyo uwo niwe ukomokaho aba Basinga bitwa Abanukamishyo. Inzu y'Aboshya nayo ni Abanukamishyo. Iwe hari mu Ndorwa y'Ubutumbi. Yadukiye mu Rwanda rimwe na Nkongori sekuru w'Ababega b'Abakongori, na Ndejuru sekuru w'Abega w'Abarejuru. Iyo miryango yo mu Butumbi yose niko yaje iragura. Na n'ubu Abanukamishyo n'Abakongori bagiraga uwo muhango wo kuragurira umwami inka n'inkoko, nubwo abandi batabaga babiyobewe rwose. Imyizire ya Runukamishyo mu Rwanda igira igitekerezo cyiza. Simvuga ko birimo byose ari ukuri, ariko ibintu bidusobanurira ibitekerezo by'ukuri koko. Ariko rero n'ibitari ukuri nyamara nibura bihimbitse neza. Dore nk'iki: Runukamishyo rwa Muhiga wa Nyamurorwa, umupfumu wari i Butumbi, yashatse gusuhuza maze ahamagara umuhungu we Nsiga ati: "Ngwino ngutume." Umwana araza ati: "Ntuma ndaje." Runukamishyo ati: "Nsiga ya Cyizihiza, genda ungire i Gisaka kwa Bazimya umuntahirize, ungire i Buha kwa Ruhanga uti ngo mutahe cyane, ungire i Rwanda kwa Mibambwe uti ngo mutahe cyane, ungire i Burundi kwa Ntare uti ngo mutahe cyane, ungire i Bunyabungo kwa Ngabo uti ngo mutahe cyane, maze kandi ubigire vuba vuba ugaruke wahure inka aya maguru." Umwana asubira mu rugo arira abwira nyina ati: "Urabeho, Runukamishyo aranshiye." Nyina ati: "Ese ndabizi ko antumye?" Nyina ati: "Ese ndabizi ko antumye mu bihugu byose kandi akagira ngo ngaruke nahure inka aya maguru? Ureba se akumbwira ko anshiye?" Nyina ati: "Humura nyabusa, yashatse kuragura. Genda umubwire ko uvuyeyo hose, icyo akubaza cyose wikirize, biraba birangiye." Nsiga rero arahindukira ati: "Mvuyeyo ndaje." Runukamishyo ati: "Wanshohoreje ubutumwa?" Nsiga ati: "Cyane, nahageze hose." Runukamishyo ati: "Mvuye i Gisaka kwa Bazimya." "Uvuye i Gisaka kwa Bazimya? Aracyakomaho, igihugu kizamarwa n'ubwiko." Nsiga ati: "Ngo mutahe cyane." Undi ati: "Uvuye mu Buha kwa Ruhaga, ariho Mukondo uzakamirwa n'umukobwa we?" Nsiga ati: "Ngo mutahe cyane." Undi ati: "Uvuye i Burundi kwa Ntare? Aracyakomaho, Nyundo icura itazuzuza?" Nsiga ati: "Ngo mutahe cyane." Undi ati: "Uvuye i Bunyabungo kwa Ngabo? Aracyakomaho, Nyundo icura izacika?" Nsiga ati: "Ngo mutahe cyane." Undi ati: "Uvuye i Rwanda kwa Mibambwe? Aracyakomaho, Karyamyandu kazarya imyandu y'ibindi bihugu atazayishyura?" Nsiga ati: "Ngo mutahe cyane." Undi ati: "Uvuye i Ndorwa kwa Gahaya? Aracyakomaho, Nyundo icurwa izacika?" Nsiga ati: "Ngo mutahe cyane." Runukamishyo ati: "Hojya ubwire nyoko ahambire ibirago tujye mu Rwanda dusuhukire Mibambwe." Barahaguruka bamanuka berekeza urwino. Bageze mu nzira babona amayira abiri, inzira imwe ijya i Gisaka, indi ijya i Rwanda. Kuko batari bazi inzira neza, Runukamishyo ababwira kubaga inkoko ngo baragure bereze inzira izabasohoza amahoro. Inkoko barayibaga igiye. Igihe bakiyitega bashaka amabara, Sakabaka imanuka hejuru. Igihe bakiyitega bashaka amabara, Sakabaka imanuka hejuru irakubita, yamukana ya nkoko Runukamisheti. Nimurebe ikirere yerekezamo. Bati: ikurikiye iki kirere cya ya nzira y'iburyo. Runukamisheti: nimuhaguruke muyikurikire. Baraboneza berekeza aho Sakabaka yari yerekeje, bahinguka i Gasabo kwa Mibambwe. Bageze i Gasabo, igihe bakizamuka ku musozi bahasanga inka zirisha. Runukamishyo azumvise ati: mbe Nsinga, izo nka ntabwo zirimo inka y'igitare ihaka iyuburiza? Undi ati: izirimo. Barikomereza bajya ibwami. Runukamishyo amaze guhakwa neza abwira Mibambwe ati: hariya twahasanze inka y'igitare ihaka uburiza, murayishingane izaguha imitsindo. Inka bayishingana nyirayo bati: iyo nka nijya kubyara uramenye uzayireke yibyaze, ntuzayibyaze. Bukeye inka irerera bimara kane. Nyirayo arababwira ati: ubona ko inka igiye gupfa, arayibyaza. Runukamishyo abwira umwami ati: abantu bagoma kwinshi, wa mugabo yabyajije ya nka ye, wari ugiye kuzatsinda bitaguteye ibyorezo, none uwo mugabo yakoze inka mu nda, akoze ababyeyi mu nda, uzatsinda ubanje koreza imbaga, ugiye kandi kuzajya wica abo muva indimwe n'abo ubyaye n'abo uhatse. Uno mugabo ayogoje igihugu. Ati ariko rero noneho ubwo yayibaze baramubuze kuzirika icyo kimasa yabyaye, bagishyire mu kiraro gusa, ntihazagire umugozi ugikoraho. Babibwira wa mugabo. Bukeye ikimasa gikurana umururumba, kikamena ikiraro, nyiracyo arakizirika. Runukamishyo aba yageze ibwami ati: wa mugabo yongere gukora ishyano kandi yaziritse cya kimasa, azanye ingoyi mu Rwanda, uboshye Abatutsi bitajyaga kuzabaho, inka zigiye kujya zizanwa n'umugozi. Bukeye ikimasa kimaze gukura, Runukamishyo ati: nibakizane bagihe imbuto y'umwami tukimuragurire. Barakizana, bagiye kukibirira mu gikari cy'umuturage waho, bagikojeje umushyo kirasimbuka injishi kirazica, kiratwaza kimena urugo. Baragikurikira basanga aho kiryamye mu rufunzo rwa Munyeri hasi ya Gasabo. Kimaze kunanirwa bakibagira aho basenga cyeze. Igihe gipfumuye urugo cyari cyajyanye n'imishishiro mu mahembe, aho cyaryamye aho kihasanga umugabo watemaga inkorogoto, agira ubwoba ahunga ahasize ingata ye n'ikibando cye byose. Runukamishyo ategeka ko babijyana ibwami. Bigeze aho, Runukamishyo aragurira umwami imitsindo y'icyo kimasa ati: abagikurikiye bagiye bayoborwa n'amaraso cyagendaga kiva inzira yose, ibyo biravuga ko kiguhaye umukamo w'ibihugu bigari, ntabwo cyaguhiniye, kiguhaye kwirambura. Imishishiro cyajyanye mu mahembe ikuraguriye ko ikoro rirarenzeho, ishishiro rizajya rigukurikirira muri ibyo bihugu bya kure. Ingata basanze iruhande rwacyo ni ingata y'amaturo n'amakoro bizajya bigusanga mu bihugu wagiye kugarura. Ikibando bahasanze ni icy'ibimuga n'indushyi n'abagucikiye bazajya bakugana wenyine, bazabaho warengeye ugarura ibihugu, bakaba basanze imikara yo mu rufunzo yakiriye ku munwa, ibonye baje irahunga. Runukamishyo. Ati iyo Mikara yakiriye ku munwa ni Abahutu basangiye n'Abatutsi, ntimukinenanye. Ugiye gushyingirana na rubanda, Umuhutu atunge abe Umututsi, bakaba basanze mu igwa ryacyo cyakomerekejwe n'igiti mu nda runukamishyati. Ubucuti n'ububane n'ubuvandimwe ntibikibaye nka mbere, bigiye gukubita ku nda abe ariyo ihuza abantu. Birangiye Runukamishya abwira umwami ati wikwiharira wenyine, tanga ibiti ucire umwami w'i Burundi n'uw'i Gisaka n'uw'i Ndorwa n'uw'i Bunyabungo n'uw'i Bugara n'uw'i Buberuka n'uw'i Bungwe, bizabatera gutsindwa. Icyo kirari kirekire waraguriwe kibimbuwe n'iyo mana ijya kugutatira. Nuko bohereza inyama zacyo kuri abo bami bose. Abazijyanye bategekwa ko umwami uzanga izo nyama bazazibyarira mu gihugu cye, ntibazigarure mu Rwanda. Bazijyanye i Burundi, umwami wabo ati muzashimire Mibambwe iki giti anyoherereje. Abagaragu be bati reka wirya kuri izo nyama yakuroze. Ntare ati nta munyamaboko uroga, nta munyamaboko urogwa, andoge se kugira ngo yigarurire iki gihugu? Yakibacishaho se n'imiheto yanyu yose? Nuko inyama arazirya. Abandi bami bose barazanga bati Mibambwe yaba yaziturogeyemo. Iyo mu Gisaka bayibyarira munsi y'umusozi wa Munyaga, niyo Rwagisha y'ahahoze. Izo mu Bugara bazibyarira mu Bukonya, n'iyo Rwagisha y'i Bukonya ikiriho na n'ubu. Izo mu Bunyabungo bazibyarira i Mururu ho muri province Biru kuri ubu, naho hahoze Rwagisha. Izo mu Bungwe bazibyarira mu Rugege rwa Bunazi, naho hahoze ibimara bya Rwagisha. Izo mu Ndorwa zibyarirwa hafi y'umusozi wa Hunga, naho hahoze Rwagisha. Bavuga ko nta gihugu kitaciriwe igiti hose, kandi uretse i Burundi hahoze ibyo bimana bya Rwagisha, nuko bimwe byacitse hambere. Iryo zina rya Rwagisha ni iry'icyo kimasa baryitiriye kuko cyitwaga Rwagisha. Bavuyeyo bose bavuga ko uko byagenze. Umwami arishima cyane kuko babyanze bikabyarirwa muri ibyo bihugu. Abavuye i Burundi bavuze ko umwami waho yariye inyama bamwoherereje Mibambwe, kuko aya twese ati Mibambwe, kuko iya twese ati uwo ntabwo tuzamushobora, kuko iyatwereye ayishyizemo ikaba iye nawe. Ngibyo ibya Runukamishyo n'impamvu ya bya bimara bya Rwagishya, ya bya bimana bya Rwagishya. Sorry. Ibyo bintu byaba ibitekerezo, ubanza harimo ibitekerezo by'ukuri. Ibyo bimana bya Rwagishya si imigani tubarirwa, biriho koko, kandi bakavuga ko ari ibya Mibambwe. Ubanza koko yarabigiriye imitsindo ye. Ikidashidikanywa ko ari ibihimbano bya vuba ni ubuhanuzi bwa Runukamishyo. Yabwirwa n'iki ko Gisaka ari igihugu kizamarwa ejo bundi, kugira ngo Uburundi ni inyundo icura itazuzuza? Aho butuzuye ni hehe? Icya mbere cyo ku ngoma ya Mibambwe ntabwo mu Gisaka hari himye Bizimya, uwo ni uw'ejo bundi, byabaye gupfa kwivugira izina ribangutse. Abandi ho nta kintu cyatwereka niba koko hari himye abo bami bavugwa muri iki gitekerezo. Nuko rero imirimo byose byerekeye ubuhanuzi bw'ibintu bizaza kera byashyizwe muri icyo gitekerezo, hanyuma aho bisohoreye ni kimwe n'ibyo bya Runukamishyo w'impumyi umenya inka y'igitare. Atayibwiwe n'ibyo bavuze by'ikimasa cyayo, iby'uko kandi ari icyo kimasa cyatumye abantu bagwa ku ngamba, abandi bakabohwa n'umwami, abandi bakabica. Icyanyereka Runukamishyo ngo tumwibarize ko iyo batazirika icyo kimasa baba baragiye batsinda nta muntu upfuye. Ibyo bihuye n'ibyo twabonye mbere byo kugerageza kudusobanurira icyazanye ikintu iki n'iki, icyatumye ibintu bigenda bitya na bitya. N'ibi rero ni nk'ibyo ngibyo. Bavuga ko ari Mibambwe wa mbere watangiye kwica abantu no kuboha imfura bitagirwaga mbere, ngo uwacumuraga aho kugirirwa ibyo yaranyagwaga agacibwa mu mahanga. Ibyo tutahakana ni ibyo, tuzi ko izo ngeso ziba mu Rwanda gusa. Ibihugu bindi bidukikije ntibitinyuke kuboha imfura, ngo no mu Gisaka hagitegeka niko byameraga. Numvise ko mu Nkore no mu Burundi byari uko. Uwo bicaga n'uguye ku rugamba ubanza byameraga. Numvise ko mu Nkore no mu Burundi byari uko, uwo bicaga n'uguye ku rugamba ubanza ariko bimeze n'ubu. Nanjye ni ukubibwirwa gusa. Wenda Mibambwe wa mbere yaba yarabitangiye koko, nyuma bagahimba ayo magambo kugira ngo basobanure icyabimuteye. Byongeye kandi bavuga ko Kigeli wa mbere Mukobanya ari we watangiye gutegeka igihugu yihariye. Bwa bubasha bw'abatware bubangikanye n'umwami akabukuraho. Ntibyatangaza cyane umuhungu we yunguyeho akandi ko kubumbatira igihugu, kugira ngo uwanze kumwumvira uko Kigeli wa mbere yari yarabitangiye atinye kwicwa n'umwami, kuko aba yabaye umugome. Ibyo rero byo kwica imfura no kuziboha byaba byarabimbuwe na Mibambwe wa mbere koko. Nta mpamvu igaragara yo kubihakana. Iby'imikara yariye icyo kimasa ku munwa n'urwo ruguma rwo mu nda rwatumye ubucuti n'ububane buturuka ku nda, ni bya bindi byo kutwigisha aho ubunywane bwaturutse. Ariko rero muruzi ko mbere ya Mibambwe wa mbere inda yahoze ariyo ikurura ibintu. Abahatswe na se nabo ishaka uyitunga. Abahatswe na se nabo ishaka uyitunga. Icyo kimasa kitararibwa n'imikara, uwabaga yabonye inka n'abageni bavuye mu Batutsi bakennye yajyaga kubuzwa n'iki kujya ejuru ngo nihaca amasekuruza make babe babaye Abatutsi mu bandi? Ibyo byose rero nta gitekerezo kirimo. Igihugu bavuga Mibambwe wa mbere yatsinze mu bya mbere ni icy'Umurera wo hagati ya Mukungwa na Base, cya provinsi ya Kibari n'Ubukonya n'Ubugarura. Ngo yagitsinze ateyeyo uburunga bwa mbere n'imanga za Sangano umwami w'i Bugesera. Icyo gihugu twavuze mbere ko cyari mu bwatsi bw'Abagara, ntibavuga imitsindirwe yaho. Ariko rero ubanza byaba byaramaze iminsi niba abategeka b'ibyo bihugu bari bakomeye. Ahantu yarwanye bigakotsora ni mu Nduga. Nkuba yari afite ingabo zabyirukanye nawe z'intwari cyane zitwaga Ibisiga. Mibambwe wa mbere yahateje ibitero byinshi, ndetse n'abacengeri benshi barahatabara. Uwo bibuka wagiye kugwayo ngo yigure ingoma y'Induga ni Nkoko ya Kigeli wa mbere Mukobanya, yaguye ahitwa ku Rutabo, ahagana ku ngoma mu Mayaga ya ruguru. Uretse ibitekerezo, Nkoko avugwa no mu gisigo cyitwa Riratukuye ishyamba icumita ibindi bihugu cyo ku ngoma ya Ruganzu wa kabiri Ndoli, aho kibanza kuvuga ko Imana ariyo yereka abami aho banyura bajya gutsinda, ngo badahagurukira ubusa, kiti: "Ngurwo urugendo rwanyu ruhatse, rugatuma Kibanza bucya yigura ingoma za Kibanda." Uwo Kibanza bucya ni inkoko, kuko arizo zibimburira umunsi zikabika Kibanda. Iyo ni Induga mujya mwumva, Induga ngari ya Kibanda. Ariko rero Nkoko uwo ni uwo bakibuka gusa, hariho n'abandi. Ku ngoma ya Cyilima wa kabiri Rujugira barabitekerezaga, kuko biri mu gisigo cy'ubwo cyitwa Zemeye Inganzo, cyasize Bagorozi ba Nzabonariba, Umusinga w'Umugahe ajya impaka na Muhabura wa Bwayi w'Umubanda. Bajya impaka, Bagorozi avuga ko ingabo zijya kurasana zirusha umutabazi w'umucengeri akamaro, nawe Muhabura akagira ati: "Umucengeri urusha abarasana akamaro." Bagorozi akimubwiramo ati: "Urumve njye ndi umucengeri simugaya, afasha imbaga icumitana amacumu, twakweza kumwe Imana nkakurusha imbaga, ukaba umwe nkaba igisagara, nagusumbya iminyago, singa y'imbaga nzi icyo yamaze kumugina, Mugerariba wa Mabara tukinyanya abantu mu nkona, no mukona tukinyanya imbaga mu Nyabikoni, twaramutse twananiranywe, urabagaye ujyeyo bishyuke tubike ingabo, nurasana wenyine ukazana ukaganza ndarahiye, ntiwazirikanye umunsi w'ikigorora, Kigeri cya Nsoro ya Kirega-nshuro yagaba Cyilima, twacengeza amagana, Mwega mucengeza murangiza ab'iwanyu, indokoke za Cyilima tugerereza ijenda." Murareba ko muri icyo gisigo Bagorozi yacyuriraga Muhabura, kuko yari Umubanda, ati: "Ntiwahereye mu ntambara za kera mutaratsindwa ko twacengeje amagana y'abatabazi, ariko bikaba iby'ubusa mukatunanira, kuko tutari twakabarushije imbaga?" Abazi ibyo bihugu baruzi ko izo ntambara zabereye ku Mugina wa Jenda no mu Nkona ka Mashyoza n'Ikigorora. Aho hose ubu ni umusozi umwe w'Igisonga cyo ku Mayaga. Mwumvise ko urugamba rumwe rw'Ikigorora rwagiyeho abacengeri batabarika. Ari aho h'Ijenda ingabo z'i Rwanda zagerereje inyuma, ubu ni ku Mayaga. Naho uko mureba rero Induga yatsinzwe bigoye. Murebe n'ikindi cyerekana ko Ababanda bari bafite ingoma ikomeye, nabo bagiraga abacengeri. Dore Bagorozi arabimucyurira amuseka, ati: "Abacengeri bacu twe twoherezaga bake, abarasana bakaba benshi, naho mwe uwabaga akwiriye kurasana wese mwamugiraga umucengeri. Umva ko ugira ngo abarasana ni ubusa. Ubwo murangije abantu banyu, nibwo abarasanyi basagutse bo mu Rwanda tuje tugashinga ingando zacu ijenda mu gihugu cyanyu." Hanyuma ariko Nkuba aratsindwa, ndetse agwa ku Kinanira cya Ngoma ya Nyagisozi, abana be bose barapfa, hasigara umwe witwa Mashira, ahungira mu Bugesera yiyoberanyije ngo batamumenya, batamenya uwo ari we bakamutanga. Ageze mu Bugesera ahakwa ku mugabo w'umupfumu wa Nsoro, akajya atwara uruhago rwa shebuja ajya ibwami. Rimwe ngo Sangano aramubaza ati: "Mbe Mashira, aho uzi kugarura inka so? Aho uzi kuragura nka so?" Mashira ati: "Erega burya si data, arampatse gusa, naho ibyo kuragura." Ntabwo abizi, yabimenye yabimenye ntiyakuraguriye igisimba uryamyeho. Bukeye basambura inzu, basanga inzoka y'inshira munsi y'igisasiro cy'umwami. Shebuja aratangwa arapfa. Mashira aba umupfumu wa Sangano, ariko yanganye n'umuhungu wa shebuja wari umupfumu nawe, bagahora bahigana, umwe ashaka uko yakwicisha undi. Siniriwe mbabwira uko ibyo by'uwo mupfumu ari umugani. Wenda uwo muntu yabayeho, si byo mpakana. Ariko rero iby'iyo nzoka ku muntu utabanje kuyibona ntibyakwemerwa. Mashira arogera mu Bugesera aba umupfumu, arogera mu Bugesera aba umupfumu n'umuvubyi. Dore umugani bavuga watumye acikira Mibambwe wa mbere, hanyuma akisubiza igihugu cye. Amapfa yateye mu Bugesera, ibintu birayoba, ngo bararaguza rero kugira ngo barebe uwabiciye imvura. Ngo Mashira niwe wayicaga, ariko agashaka kuyobya abapfumu n'umugore we akamukikira. Bashaka Mashira akarambiriza mu muvure wuzuye amazi ashinzemo imifunzo. Abapfumu rero bakagira bati: "Uwica imvura ni akayoberane, ari mu ruzi ku rufunzo, kandi yicaye ku bibero bya nyina. Ni umwana uri ku ibere, kandi ariko ni umugabo." Bukeye rero umugore we aganira n'abandi bagore bavuga ibintu n'ibindi, ati: "Njyeweho umugabo wanjye yaranyobeye, sinzi ibyo aba afinda. Yambara inkondo nk'abana, nkamukikira akarambiriza mu muvure wuzuye amazi yabanje kuwushingamo imfunzo." Abagore bandi baratangara, inkuru bayikwiza hose. Igeze ibwami bibuka ya ndagu, bategeka gufata Mashira. Abimenya aracika, aza mu Rwanda ari kumwe na mwene se wabo Munyanya wa Bihamya bya Sabugabo, bari baracikanye i Bugesera kera, bari baracikanye i Bugesera kera. Ariko rero uwo mugani nta cyatwereka ko wifitemo igitekerezo, haba ubwo waba warahimbiwe ubusa ntacyo watangiriyeho. Icyo twakeka cyashobora kubamo cy'agatekerezo ni uko hari mu Bugesera haba harateye amapfa koko, bagatangira kwica abavubyi. Mashira agatinya ko bamwica, agacikira Mibambwe. Ibyo rero ni ibintu bishoboka kuba byarabayeho, nyamara ariko nta shingiro bifite. Mashira rero ahagurukana na Munyanya n'umugaragu wabo wundi Kibungo, babanza kwa Gacumu, umutware wa Mibambwe wa mbere wari utuye ku gasozi yisigiye izina rye cyitwa ku Gacumu, hafi yo ku Kamonyi. Ako gasozi kahoze kitwa ku Kagacumu. Basanga naho ya mapfa basize mu Bugesera yaracanye mu Rwanda. Mashira asaba icumbi, abwira Gacumu ati: "Ndi umuhondogo ubasuhukiye, mpakiwe kuri Mibambwe, azanyakire neza, nzi kuragura cyane." Gacumu amusohoza kuri Mibambwe wa mbere, ahahakwa iminsi, araragura, aratona cyane. Asaba Mibambwe wa mbere kumuha igikingi mu Nduga, ahabwa mu Bibungo bya Mukinga, amugabira n'inka nyinshi. Bukeye ndetse amuha gutwara provinsi mu Nduga. Mashira abonye ko yishimiye amaboko, akora ku bagaragu babo yari yarabanje kumugomesha rwihishwa, baramwimika. Induga yose igomera Mibambwe wa mbere. Oya, si ukuyobokwa. Igihugu cyabo kibigirira agashungo hose, bati: "Si twe twabona umwami wacu tugakira ibyo binyamahanga by'i Rwanda." Mibambwe wa mbere akoranya ingabo, atera Nduga, baramunanira neza neza. Arongera agabayo abatabazi n'abacengeri gatambira ka Mibambwe nyine. Aza ari we agwa ku Rugondo rwa Tambwe ho mu Nduga. Niwe sekuru w'Abanyiginya bitwa Abenegitambira. Hajyayo na Mihira ya Gahindiro ka Mibambwe, agwa mu Nduga atyo. Amaherezo hajyayo Munyanya wa Bihanya, wa wundi wari waracikanye na Mashira. Bari barageze aho barangana. Munyanya acikira i Rwanda, asaba kuba umutabazi ngo yihorere Mashira. Bavuga ko impamvu yatumye Munyanya acika ngo yari yajyanye na Mashira guhiga, akomeretswa n'igiti ava amaraso. Mashira ati: "Iki gihugu ukiviriyemo make, uzakiviramo menshi." Munyanya akeka ko amubwiye ko azamwica, naho ngo amuhanurira ko azaba umucengeri. Ariko rero ni umugani utagira ishingiro. Mashira amenye ko Munyanya azaba umucengeri wo kumwicisha, ntiyareba uko amwikiza hakiri kare, yarinda kumuburira. Icyo umuntu yakeka cy'ukuri ni uko Mashira yaba yarahemukiye Munyanya aho bacikukiye, hanyuma Munyanya yacikira i Rwanda, abapfumu bakamubonamo umutabazi w'umucengeri. Mashira amaze kunanirana, Mibambwe wa mbere arazibukira, ingoma y'Ababanda izuka ityo. Abacengeri bandi baguye mu Nduga ubwo no mu bitero bindi ntabwo bazwi. Mihira we yavuzwe mu gisigo cy'abacengeri cyo ku ngoma ya Cyilima wa kabiri Rujugira cyitwa Umurambi w'Ingoma. Ibya Gatambira bivugwa mu gisigo cy'abacengeri cyo ku ngoma ya Cyilima wa kabiri, nacyo cyitwa Mbwire Bagorozi umunsi agumye, cyasize Muhabura akiburanisha nicyo twavuze mbere cya Zemeye Inganzo. Mashira nawe yohereza ibitero mu Rwanda, ndetse byambuka Nyabarongo. Kimwe cyari kigabye umuhungu we Ngoga, kigera ku muhanda wa Nzove hasi ya Nyamweru. Ngoga aharandura ikimana Mibambwe yari aherutse kuhabyarira. Bavugaga ko ari icyo gutsinda Nduga. Ubanza baratabaje n'abacengeri nabo. Muri icyo gisigo cy'Umurambi w'Ingoma bavugamo ko Mihira yatabaje ku musibo wa Makoma. Sinakubwira niba Makoma uwo ari izina rye cyangwa niba ari irijimije. Ariko rero uwo ari we wese ntabwo yari Umunyarwanda, kuko ntawe ukora ikintu ku musibo w'umuntu we. Bikubitiyeho ko tuzi n'abandi bacengeri b'i Rwanda batabaraga bijyanywe no kuzimya ibyago bakekaga ko byazaturuka ku bacengeri bo mu mahanga baherutse gupfa. N'Abarundi bagiye bohereza abacengeri bo kuzimya ibyago batinyaga by'abacengeri bacu. Uwo Mukoma rero umuntu yakeka ko yari umucengeri wo mu Nduga wari watumye Mihira atabara bidatinze ngo abuze Induga kubyutsa umutwe. Bimaze kunanirana bityo, Mibambwe wa mbere agira imimaro ya Mashira, biremezwa, aba umwami mu Nduga. Ndetse Mashira asaba Mibambwe wa mbere umukobwa we Nyirantorwa, aramushyingirwa. Bavuga ko mu ndongoranyo Mibambwe wa mbere yoherejemo inka y'inkungu y'imitsindo. Ubwo Mibambwe wa mbere yari ashinze umurwa we w'inkundwakazi kuri Mbirima na Matovu ho mu Bumbogo. Mashira nawe yari yubatse ku Mugina wa Jenda no ku Mugina wa Ndiza hafi ya Rusuri, niho yabyariye ibimana byo mu Nenwe ho mu Birembo hateganye n'Ubumbogo, yubaka n'Icyeza n'i Nyanza iyi y'ibwami. Yari afite umukobwa witwaga Bwiza utagira uko asa, asabwa na Rugayi rwa Buzi w'Umurundi. Bukeye Gahindiro ka Mibambwe ari kwa Semutakirwa Semutabazi, umwana w'umwami w'Imbirima na Matovu, aje gusaba Bwiza asanga byararangiye. Ariko rero Mashira yanga kwiteranya na Rungiye, aramumushyingira. Nyamara byari ku nama yo kuzaha Gahindiro inzira yo kwiba Bwiza, aho azagerera kwa Rugayi akamwijyanira i Bumbogo. Babitekereza mu mugani utakwirirwa uvugwa aha, kandi ngira ngo nta Munyarwanda utawuzi. Ni wa wundi uterura urugo rwa Rugayi rwa Buzi, umugaragu wa Gahindiro, akagenda rwikoreye akarutura mu Bumbogo. Igitero cy'Abanyoro cya kabiri, umugabekazi agwa mu Bunyabungo, itsindwa ry'Induga. Ibyo mu Nduga bimaze kurangira bityo, Abanyoro baratera, baza batsinda ibihugu bya ruguru kwa kundi kwa mbere. Mibambwe wa mbere yohereza abatasi ngo bamurebere niba azabatsinda. Abatasi baza bamubwira ko Abanyoro bazanye igitero kitarindwa n'Abanyarwanda, ngo bari barafashe abami bo muri ayo mahugu, bakagenda babashumikiranyije, bakabambika amahembe y'inka, bakabarwanisha mu ngando nk'uteranya amapfizi. Mibambwe wa mbere atuma kuri Sangano umwami w'Ubugesera ati: "Abanyoro baje nabi, zamukana ingabo zawe tuvange kuko ntabashobora jyenyine." Sangano amutumaho ati: "Ntiyabishoborera kandi ntacyo apfa n'Abanyoro, wabuze ubwenge wabahunga uko baje, kuko baje kwihorera." Icyo gihe Ubugesera ntabwo bwari bucyuzuye n'u Rwanda, ndetse rimwe imfizi yo mu nka za Mibambwe yari yarambutse Akanyaru iturutse mu Mayaga ya ruguru. Ubwo Induga itsinzwe bwa mbere ifata mu Bugesera, Forongo rya Mibambwe wari muri izo nka yambuka ajya kwigarura. Abanyabugesera banga kuyimuha bati: "Keretse tuguhaze urukuru ruhereye mu irugu rukagenda umugongo wose rukageza mu rukenyerero, nibwo twaguha imfizi yanyu." Forongo rero abona ko atakira umwami asize imfizi ye mu mahanga, yemera guharwa urwo rukuru. Barangije bamuha imfizi ye, aragaruka. Iyo mpamvu wenda yaba ariyo yateranyije Mibambwe wa mbere n'Ubugesera, cyangwa se byaba byaragiriwe ko bari banganye mbere. Sangano rero ntiyari uwo gutabara Mibambwe wa mbere kuko bari barabigize mbere. Mibambwe wa mbere agerageza gutabaza mu Gisaka ubwo hari himye Kimenyi wa kabiri Shumbusho, ariko nabyo ntibyashoboka kuko inzigo zabo zari zikiri hafi, ndetse Kimenyi wa kabiri ubwe yibonanira na Mibambwe wa mbere. Mibambwe ati: "Ubwo mutemeye kumvuna ngo dufatanye Abanyoro, siniriwe mbarwanya, ndabahunze." Kimenyi wa kabiri ati: "Ese ugiye ute ko igihugu cyawe gisigaye aho, ukiraze nde? Niba utagarutse se nzakiyendere?" Mibambwe ati: "Sinkikuraze, ariko rero niba ntagarutse uzakiyendere, ariko ntabwo nkikuraze." Mibambwe wa mbere ahagurukana n'ibye byose n'ingabo ze, ava i Kabuye ka Jabana, yambuka uruzi ataha Ruyumba rwa Matovu, bukeye ataha Ubugarura bwa Nyundo, igiti cy'iraro rye cyaranahahoze. Ahavuye ataha Joma ryambuye ho mu Kabagari, hahoze n'ikigabiro cy'urwibutso cye. Bukeye acuma gato ataha ahitwa ku Ndamutsa ya Remera rya Kabagari, mu rugo rwa Batenda ba Miguriro ya Mitamu, aharamvurira ingoma ye yitwa Kigamba. Ni muri iyo y'i Remera y'Abaforongo ho mu Buriza. Bukeye yambukira mu cyambu cyitwa Icyinka gifata mu Bunyambiriri, acumbika muri Remera rya Kibaga, ahabyarira Imana y'Uruhuga yari ihereje ibiti byaho bayibyariye byitwa mu Mana za Ruhuga. Bukeye ataha mu mpinga ya Mugano ho mu Bunyambiriri. Irero rye niryo ryabaye ibimana byitwa mu Ntuku. Amenera ishyamba Uburwamase rwa Rwufi ajya mu Kinyaga. Ubwo ntibagombaga gusaba amayira kuri Mashira no ku bandi, kuko ubwo bari baruzuye, kandi na Mashira ntiyari buze kwihungira. Nta wakwibutse kwigarurira igihugu kandi aneshejwe muke. Abanyorongo baze basanga Mibambwe wa mbere yigendeye kera, bayogoza igihugu, ariko bagisangamo inka nkeya, kuko umwami yari yarazicikanyemo nyinshi cyane. Imitwe imwe y'Abanyoro itungura Sangano na Kimenyi wa kabiri. Ibya Kimenyi wa kabiri ntitwumvise abavuga uko byagenze, ariko rero Sangano we afatwa mpiri, ati: "Nimundeke njye kubereka iyo Mibambwe yahungiye mu Bunyabungo." Bamwambukana Induga, nabo naho barahayogoza, ariko rero Mashira abakiriraho mu gihugu cye barahita. Ngo Sangano bamwiciye mu ishyamba rya Ngiga, barenga bareba mu Kinyaga. Imitwe y'Abanyoro imwe yasigaranaga iminyago, indi igakomeza ikajya kure. Iyo yari ikurikiye Mibambwe wa mbere igera mu Kinyaga. Ariko Abanyoro ntabwo basanze Mibambwe akiri Ikibirizi, yari yagarutse hakuno mu Kinyaga, yanganye n'umwami w'Ubunyabungo. Uwo mwami yari yacikiyeho yitwaga Muhoyo. Abanza kumwakirana ineza. Bibaye bitamaze iminsi, imfizi imwe ya Mibambwe wa mbere irwana n'iya Muhoyo, iya Muhoyo irapfa. Abanyabungo bararakara, bashaka gutera Mibambwe wa mbere amacumu kugira ngo bahorere iya shebuja. Abanyarwanda nabo bati: "Iryo ntirikavugwe." Begura imiheto, urugamba rurarema, Abanyabungo banesha Abanyarwanda. Urugo umugabekazi yari acumbitsemo rurashya, Nyiramibambwe wa mbere Nyabadaha agwaho. Ingoma y'ingabe ya Mibambwe ariyo Rwoga hamwe n'izindi ngoma, Abanyabungo babiroha mu Kivu, Abanyarwanda bajya kubyendamo ingabo, ibyabo byose bifata hakuno ya Rusizi. Iyo mitangire ya Nyiramibambwe wa mbere niyo yatumye Abanyarwanda bangana n'Abanyabungo bitagira urugero, ngo ni inzigo ya karande. Mibambwe wa mbere rero amaze gufata hakuno, abona Abanyoro barahingutse, abwira ingabo ze ati: "Ntaho tugihungira, mu Bunyabungo ni abazigo, imbere yacu hari Abanyoro, nimubarwanye mubiyahuremo, nibura tuzajye kugwa iwacu." Yambika umuhungu we Forongo ho umucengeri wo gutsinda Abanyoro, asambura amazu y'abaturage bo muri icyo gihugu bari bamwisunze ngo bafatanye Abanyoro, arundisha isakamburira hejuru y'imisozi, ingabo ze zirirwa ziyatamba hirya no hino nka bya bindi byo ku Muganza cyaro. Ubwo ku ngoma ya Kigeli wa mbere, Abanyoro birirwa babireba. Bumaze kwira, Mibambwe wa mbere yohereza abantu mu mpinga z'imisozi ikikijwe ingando z'Abanyoro, bacana imiriro myinshi hose, barara bavuza induru. Abanyoro babona ko bagiye kugwa mu rukubo, bahunga ijoro ryose, bigabyemo imirari ibiri: umwe uzamuka werekeza i Nyamasheke, aba ari wo wicira Forongo mu gishanga cyitwa Mwaga cyo mu Kinyaga, undi uboneza ishyamba ryose urimena werekeza iyo izuba rituruka, utungukira mu Bungwe. Bayoberwa inzira izabahuza n'ababo, bihagararaho gusa, barinda bagera mu ishyamba ry'Uburwi ryegamiye Akanyaru, babuze inzira, barigumamo bararikonda. Nibo izi ndara, nabo kandi na n'ubu barabizi ni Abanyoro. Izina ry'Indara baryitiriwe ko bageze ino bakahacumbika ubutazararuka ngo batahe iwabo. Iby'ubutabazi bwa Forongo biri mu gisigo cy'Umurambi w'Ingoma, aho kigira kiti: Urugumye nka Forongo, waguzwe umukiko w'Imabiko Nkoni gataha. Nkoni agataha. Mu ihindukira yagarutse asubira muri ya mararo ye ya mbere, avuye i Remera ya Kabagari ku Ndamutsa ageze i Gitwe imvura irashoka, asanga hatari hatuwe, arahanyagirirwa, arahavuma ati: "Ntugaturwe uko umwami yimye." Kuva ubwo cyari kizira ku Banyarwanda, ntawubakaga i Gitwe. Umwami aza i Nyamagana ari nk'umushyitsi wa Mashira. Ubwo Mashira yari yubatse mu Kivumu cya Rwesero, mwibuke ko yari yarabaye umukwe wa Mibambwe. Mashira rero aza gusanganira sebukwe, ntacyo yikeka, arazimana. Igihe bigeze hagati aramufata Mibambwe wa mbere aramwica, amutsinda ahangaha i Nyanza, ibyo kwa Mashira arabirimbura. Induga itsindwa itsinzwe noneho. Ahari icyatumye bishobokera Mibambwe wa mbere ako kanya, ni uko yaraje yatsinze Abanyoro, ageze ino mu byino asanga Abanyoro baratashye, umwami wabo Cwa agwa mu nkore za Gacucu mu Ndorwa y'Ubushongero ataha. Urwo rupfu rwose barwegurira Mibambwe wa mbere ngo niwe wakenye Cwa, ubanza kuzahura igihugu cye ayobora n'Induga ayishishikariye ngo itazongera kubyutsa umutwe ikamurushya nka mbere. Nyamara igihugu cye nticyari kikiri cyose. Kimenyi wa kabiri Shumbusho yamaze kubona Abanyoro bikubuye, araza yenda Ubwanacyambwe bwose, urubibi rw'Igisaka arugira umugezi wa Nyabugogo n'uruzi rwa Nyabarongo, ndetse araza yubaka umurwa wa Kigali, byo gushaka kwimura abami b'u Rwanda mu murwa wabo. Ikigabiro cye cyarahagumye bigeza muri ibi bihe bya vuba. Mibambwe wa mbere asanze byaragenze bityo, abona ko adafite amaboko yo kurwanya uwo mwami, abirekeraho. Bikomeza gutyo rero n'abandi bami ntihagire utinyuka kurwanya Igisaka kuko cyari kikirushije u Rwanda intege. Tuzabona nyuma ko Bwanacyambwe bwagarutse ku ngoma ya Kigeli wa kabiri Nyamuheshera, ariko mu nzira zitari umurwano. Iby'iki gitero cya kabiri cy'Abanyoro ntibiri mu magambo y'abatekereza gusa, dufite ibisigo byo ku ngoma za kera byerekana ko cyahozeho gitekerezwa gitya. Ku ngoma ya Mibambwe wa kabiri Gisanura, umusizi Muguta yahimbye ibisigo bibiri. Icya mbere cyitwa Nigire inama nanoga, akivugamo Mibambwe ati: Ndakumiriye ukubira ishema, unyumvire nkumurikire inka ngutuye zimpesha izindi, mugira byo nguhariye nyamugira ubutabaye, nyiricumu ryaca igihugu mo ikibi kabiri, abandi bami bavukaga ku rupfu bakarupfaho, nawe nta kagero akazarukiraho, urya ni kavugwa ni mvukije nde, niwe wavura ibihugu icyiza byarwaraga. Muri aya magambo murareba ko harimo ibitero byombi by'Abanyoro, nibyo icyo kibi cyaje kabiri mu gihugu. Ntimureba se ko abami benshi bazize ibyo bitero? Iyo ndwara y'ikiza yazahazaga ibihugu niwe wabikijije, kuko bibwiraga ko Cwa yishwe na Mibambwe wa kabiri. Mu cya kabiri cyitwa Nugure Ngozi n'Ingoma, Umuguta agera kuri Mibambwe ati: Mutamwa ndaguhiriye, uze dutarame duhaye abami, duhaye ruheka ibihugu rwa Biheko, umuriro watwikaga ibihugu uwuzimisha igisanza, dukurire uburunga aho urutira abandi. Aza no kwivuga mu Bunyabungo, Nyabungo yamubuze amuruzi ku bwa kabiri, aha Karatsa yinjiza. Ndamukunguranya. Aho Karatsa yinjiza Ndamukunguranya, uwo muriro watwikaga ibihugu n'inkongi y'Abanyoro. Igisanza mu Kinyarwanda cya kera ni amaraso. Kumwita Dukurire Uburunga ni uko yabyirukanye n'izo ntore ze z'uburunga twavuze mbere. Nyabunga uriya wamubuze amureba ubwaje bwa kabiri, muruzi icyo bivuga. Nyabungo twamusobanuye mbere, ni ukuzimiza cwa akamwitiranya na se. Hirya h'ubunyabungo yivuze hashobora gusobanurwamo kabiri: byaba bivugwa Ubunyoro, kuko hanyuma ari igihugu cya Nyabungo nyine, hagashobora se kuvuga Ubunyabungo busanzwe, kuko hanyuma y'ubutsinze, nk'uko tuza kubitekereza ahandi. Ariko rero ibyo ari byo byose, ibyo bisigo biratwereka ko ku ngoma ya Mibambwe wa II Gisanura batekerezaga ibyo bitero byombi. Ku ngoma ya Cyilima wa II Rujugira, umusizi Nyabiguma bya Senzige ya Maguta uwo ahimba icyitwa "Bantumye kubaza umuhigo" twavuze mbere. Icyo kirimo n'ibyasangano wari wafashwe n'Abanyoro, akigura kujya kubarangira iyo Mibambwe wa mbere yari yahungiye, kiti: "Sugu none wasumbye amahanga, baguhaye impundu abahungu bene inka izi, Mugambwa aguhaye impundu Mugarishya, umwami waganza amapfa kabiri, ari ikabihe k'ikataburana, Kabunga ka Nyuhirira ya Kabuga, urwamamuga rwamamaye imarenge, Mayirabiri yaje agonga mu maboko, avuga aho yavunjiye Vunabwe Kavura." Ibyo mbere basobanuye kera. Mayirabiri uyu ni Sangano, kuko amayirabiri ari amasangano y'inzira nyine. Kigakomeza rero kivuga amahoro Mibambwe yatabarukaniye ibihugu byose amaze gutsinda Abanyoro, kiti: "Muri iyi nka yamaze kwivuga, ahamagara mu ruvumvu, yakuza no mu ruva-ntege, no mu ntara idahunga, ahumuriza abo kwa Muhororo, Muhoza arahererekanya ngo cana. Mu ruvumvu aho ni mu Rwinzuki na Mazenga ho kwa Nyaruzi, kuko icyo gihe bari bagifite umwami. Ngira ngo muruzi ko Rwinzuki ari mu ruvumvu, ni ukuzimiza, mu ruvantege ni i Burundi, kuko Abarundi no kuko Imirundi iba hasi y'intege. Intara idahuga ni Gisaka kwa Kimenyi. Umenya ikintu ntabwo ahunga, ahuga ngo ayoberwe kandi azi. Kwa Muhororo ni Indorwa, kuko ari kwa Gahaya, umuhaya yajimirijwe mu Muhororo, kuko benda gusa. Muhoza uriya ni Mwambutsa w'i Burundi, kuko uwambutsa yaka bose ihoro. We yabwiye abami b'epfo b'u Burundi ati: 'Nimucane wake ba bandi baduturumbyaga batsinzwe.' Ariko rero ibyo ngira ngo murabizi n'uwo musizi washatse kwiyongereza umwami atyo. Ntimugire ngo Mibambwe wa mbere yatumye kuri abo bami, cyangwa ngo itsindwa ry'Abanyoro niwe baryerekejeho. Ni Abanyarwanda babyiyerekejeho batyo, kuko intaratsi Mibambwe yatsindiye mu Kinyaga zitari igitero nyamunini. No ku ngoma ya Kigeli wa gatatu Ndabarasa niko babitekerezaga, biri mu gisigo bavuga ko ari icy'umwami ubwe, ariko cyahimbwe Kibareke cya Bagorozi, akihera Kigeli wa gatatu yabimusabye kugira ngo asubize umusizi Musare wamuhetereraga kuva. mu Ndorwa ngo agaruke mu Rwanda, Kigeli wa gatatu nawe akakivugamo ku rugero rw'abami rutazabuza kugirira igihugu akamaro, ati: "Gutura mu Rwanda byonyine byarwungura bite?" Musare yari yabwiye umwami igisigo cyo kumutabarura, avuga ko ari abami ba kera bamutumye, cyitwa "Mbwira umwami uko abandi bami bantumye". Kigeli wa gatatu nawe akamusubiza aburanya abami ba mbere, abibutsa ko nabo bagenze nka we. Ageze kuri Mibambwe wa mbere ati: "Murantege amatwi bagabo, mburanye kizima cyadutsindira ikizima, ari umusaza Misakura niwe kigirira cyandenganaga iyeze, ku Cyeramutwe Cyilima yahatsindira Inyika, niho yatsindira Nyiga na Nzirebyiri, uwo murwa ko wabatsindiye Mugaga wa Nyamuganwa yawaguye ku rugendo. Ku Cyeramutwe hariya ni Ikibirizi, impamvu murayizi ni indabo z'imibirizi zera. Nyiga uriya twavuze mbere ibye, Nzirebyiri uriya ni Isangano." Ikindi gisigo cyo ku ngoma ya Yuhi wa kane Gahindiro cyitwa "Inyundo yacuze abami", kivuga ibyo bitero byombi, kikagera n'aho no kutubwira imitsindirwe ya Mashira, kiti: "Nimuntege amatwi bagabo, mbabwire amagenda y'abami, ni njye uyazi narayabajije nyimazemo iminsi." Rugumira yagize Ruguma imbere ati: "Genda ni wowe mpaye izo ngoma, ubanza umarire urugumye i Mugumba." Avuyeyo aramwimika, aguma inguma zuhagirwa ingoma. Aho bagarukiye yahawe ngo bamuhambye imabiho, arabihaniza ntibagaruka ino. Uwo munsi akubukana iza Kiragura, Kirasanya, Buranga, ahita ajya kwimika Yuhi. Ruguma imbere murabireba ni Mibambwe wa mbere, kuko yakomeretse ku ruhanga. Mugumba yari Mugumba hariya ni Musave, muzi ko inka y'isave igira icyo ihuriyeho n'ingumba. Imabiho hariya ni Ikibirizi, muzi ko ikibirizi, muzi ko umubirizi ubiha cyane. Kiragura uriya ni Mashira, kuko yari umupfumu. Kirasanya Buranga nanone ni Mibambwe wa mbere, kuko yatsindishije uruhanga rwe ari rwo Buranga. Igiheruka nicyo ku ngoma ya Rwabugiri cyitwa "Ntambe ineza none iciye amahari imihigo", kigera kuri Mibambwe wa mbere kiti: "Reka yivuge ibihugu, uyiterekeye Mugarishya, umwami waganza inzige n'inzara, arakubita inzimu atsinda amahano, yamagana amacwa, abo nyine abirukana cyane cyane ngo abageze impororo, abicamo uwabagenzaga amubamba ku mugina, mugabo w'ishema ahubutse ava imahibo, akura Ndagura ku ngoma." Noneho tumaze kumenyera ibisigo, iki umuntu wese yakisigurira. Abajya kubihimba bafatira ku byo babaga baratoye tutashyikiriye byo ku ngoma za mbere. Biratwereka rero ko biriya bitekerezo avugwa ubu gusa, ahubwo akaba yarakoze atekerezwa no ku ngoma zo hambere. Ubwo turangije ibi byerekeye ibitero by'Abanyoro, reka tuvuge n'andi mabango y'ibisigo, nk'igisigo gikuru cyo ku ngoma ya Ruganzu wa kabiri Ndoli, bavuga ndetse ko cyahimbwe na Ruganzu wa kabiri Ndoli ubwe afatanyije n'umusizi we Rwozi, cyitwa "Riratukuye ishyembe icumita ibindi bihugu". None ku ngoma ya Cyilima wa kabiri Rujugira. Bacyongereyeho andi mabango, ariko rero ibyerekeye Mibambwe wa kabiri biri mu gice cyahimbwe ku ya Ruganzu wa kabiri. Icyo gisigo rero ni igitekerezo cyegereye cyane. Mwibuke ko Mibambwe wa kabiri yari sekuruza wa Ruganzu wa kabiri. Kivuga ko rero imitsindirwe ya Nduga gitya. Kivuga ku mitsindirwe ya Nduga gutya. Cyirima igihugu nk'iki kikavugamo ingoma Induga yandaguye imirwa ya Mirabyo, Mureherwa yikoze arahavunga, ishavu rirabokama kwa Mucunnyi, Mashira aza kwicuza ngo arabandwa i Rwanda, ibukubira hamwe batura Shema, yanshoreye umugozi ya Gashorezo, Gashira Bwiko acubya iyo nkamba, Nyankangu yahakandagiriye rimwe Gahanzi, aho agorobereje abajyana ku rugi. Nshoreye umugoyi uriya ni Kigeli wa mbere Mukobanya wishe Murinda. Shema uriya ni Mibambwe wa mbere. Bukubira hamwe hariya ni mu Kirundo ho mu Nduga. Iki gisigo cyashoboraga kudukekesha ko ku ngoma ya Ruganzu wa kabiri Ndoli bibukaga ko Mashira yaba yaratakambye bamufashe agira ati: nimundeke njye ndagura gusa. Ibyo kuvuga ko yaje kwicuza ngo arabandwa i Rwanda, ngira ngo byagenda muri iyo nzira. Mibambwe wa mbere atabarutse yubaka umurwa wagenewe kuba inteko itsinda Abanyoro, ubu uwa Remera iri iy'Abaforongo ryo muri province ya Buriza. Imirenge myinshi y'uwo murwa igaragaza neza icyo gitekerezo, harimo ahitwa Ngabitsinze, ni ugufatanya amagambo abiri Ngabo na Tsinzi. Izina ryuzuye rya mbere na mbere ni Ngabitsinze Abanyoro. Kuri uwo murenge wa Ngabitsinze niho uwo mwami yimikiye ingoma ye y'indamutsa yitwa Kigamba yo kwigamba Abanyoro, bivuga kubishimaho. Indi mirenge ya Remera yahimbwe amazina y'uwo mutsindo ni iya Gatsibo ka Remera katsinze Abanyoro, na Kagogora ka Remera katsinze Abanyoro, na Kahera ka Remera Abanyoro, na Nzaratsi ya Remera yatsinze Abanyoro. Iryo bango ryo gutsinda Abanyoro rigomba komekwa ku izina ryose ry'iyo mirenge, niko bivugwa. Sinzi niba abahatuye bakita batyo iyo mirenge yose. Murareba rero ko ayo mazina ari amanyamitsindo koko, bivuga amazina agereranya ibyo bifuza. Gatsibo ni ku ijambo ryo gutsibuka kw'Abanyoro bagiye ubutazagaruka. Kahera bivuga ko bagiye buhere. Nzaratsi ni ukubatsirika. Izina ntabonye urimenya neza ni ririya rya Kagogora, sinzi niba rituruka ku kugogora nk'ugogora ifu basya. Bikaba rero ari ukuvuga ko Abanyoro basewe bagahinduka ubushingwe.